nuko mu ishyamba rya Kibira buriya leta y'u Burundi ikimara kumva ko intasi z'u Rwanda n'izangora zimaze guhurira Rubavu n'iza Kongo zikemera kuza mu mishyikirano bagasanga bagomba kurimbura umutwe wa FDLR byaje kugaragara ko leta y'u Burundi izitangira kubimura ibavana mu gihugu cya Kongo burasirazuba ariho Eastern Congo ibajyana kubacumbikira mu ishyamba rya Kibira. Abo barwanyi rero aho bagiriye mu ishyamba rya Kibira bari bacumbikiwe nta wuzi nimba ari inkuba yabakubise ariko baravuga ko ari inkuba ishobora kuba yabakubise iturutse hakurya kuko urumva babaga mu ishyamba rya Kibira. Yego. Kandi iryo shyamba ubundi ishyamba rya Kibira riri ku ruhande rw'u Burundi wagera mu Rwanda hakaba ishyamba rya Nyungwe. Ubu ni amashyamba gusa urumva rero mu by'ukuri biragoye guhita utangaza ngo ni nde wabishe ariko abantu 80 bafite arimo bafite intwaro urumva ntabwo byari byari byoroshye cyane. Reka nongere mbahe ikaze abakurikiye Qual Times kuri uyu munsi ngiye kuganira na Bwana Habumugisha Innocent ku makuru mashyashya aba atugezeho tugashaka kumva uko yabimenye cyangwa se uko amakuru nawe yamugezeho Habumugisha Innocent ngo ahe ikaze kuri Qual Times. Isa urakoze cyane kongera kumpa ikaze kuri Qual Times nishimiye kongera kubana namwe ndasuhuza abakunzi bacu ba Qual Times aho muherereye mu bipande bitandukanye by'isi muri Afrika cyangwa se mu Burayi ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mwiriwe. Yego ubwo nabo barakwikirije kandi nabo turabakiriye kuri Qual Times tuba dushaka ko nabo bagira uruhare mu biganiro tubagezaho. Inosa hari amakuru numvise niyo mpamvu nje kukureba ngo ugire icyo ubimbwiraho nimba nawe wayumvise ngo hari igitero kidasanzwe cyangwa se operation yabereye aho bita mu ishyamba rya Kibira ndetse guhitana n'ingabo 80 bamwe bakavuga bati niza FDLR abandi bakavuga ati niza FLN. Aya makuru wayumvise iyo operation yagenze ite yakozwe nande yabereye he bimeze bite? Urakoze ayo makuru nayumvise ndetse nayumvise mu rukerera rw'uyu munsi binsaba ko mbanza kuyakwega neza nkashyiraho umunara namaze kuyakwega uko byagenze rero ni inkuru mbarirano nuko mu ishyamba rya Kibira buriya leta y'u Burundi ikimara kumva ko intasi z'u Rwanda n'izangora zimaze guhurira Rubavu n'iza Kongo zikemera kuza mu mishyikirano bagasanga bagomba kurimbura umutwe wa FDLR byaje kugaragara ko leta y'u Burundi izitangira kubimura ibavana mu gihugu cya Kongo burasirazuba ariho Eastern Congo ibajyana kubacumbikira mu ishyamba rya Kibira. Abo barwanyi rero aho bagiriye mu ishyamba rya Kibira bari bacumbikiwe nta wuzi nimba ari inkuba yabakubise ariko baravuga ko ari inkuba ishobora kuba yabakubise iturutse hakurya kuko urumva babaga mu ishyamba rya Kibira. Yego. Kandi iryo shyamba ubundi ishyamba rya Kibira riri ku ruhande rw'u Burundi wagera mu Rwanda hakaba ishyamba rya Nyungwe. Ubu ni amashyamba gusa urumva rero mu by'ukuri biragoye guhita utangaza ngo ni nde wabishe ariko abantu 80 bafite arimo bafite intwaro urumva ntabwo byari byari byoroshye cyane. Ni bande se abo bantu? Ni FDLR koko? Ni FLN? Ni ingabo z'u Burundi? Ni bande? Inkuru idasubirwamo nuko ari ingabo za ni ingabo z'u Burundi zari zihakambitse ariko zivanzemo nabo mu mutwe w'iterabwoba wa FDLR nabo mu mutwe w'iterabwoba wa FNL. Yego. Hanyuma rero uragira uti na operation yawe wakozwe mu gicuku nta wuzi munsi yabereyeho ariko amakuru menshi ari gusohoka. Ubundi aya makuru aba afite ubuhe bwizerwe cyangwa se baturuka hehe? Aya makuru aravuga ko amakuru twakweze dukesha n'ibinyamakuru bimwe na bimwe kandi bikomeye aravuga ko bimwe mu bitaro by'abasivile byifashishwa n'abasivile mu gihugu cy'u Burundi amwe muri komine Mabaye, komine Kabare amamorwe yose yuzuyemo iyo mirambo y'abo basirikare b'abarundi ndetse n'abo bo mu mutwe w'iterabwoba wa FDLR. Ayo ni amakuru wakesha n'ibinyamakuru bikomeye by'u Burundi. Kugeza ubu umunota wa nonaha igisirikare cy'u Burundi ntacyo yari cyatangaza cyane cyane ko Burundi bufite leta, bufite umuvugizi, bufite sisitemu y'ubuvugizi bwayo. Turategereza twumve icyo baza kutubwira ariko ubwo urumva ni ibintu bigoye cyane kugira ngo Burundi buze kuvuga. Yego. Mpamvu uvuga gutyo ni ukubera yuko
urumva uburundi kuba bucumbikiye FDLR yego none bukayicumbikira ku mupaka mhm ibyo ni amakuru bashimangira ko wa mugambi wo gutera u Rwanda burundi buba bukikiye yego rero urumva burundi buri buhure n'ikibazo gikomeye cyane buri buhure n'ihurizo rikomeye cyane byo gusobanura aho bantu bageze aho bate bahacumbikiwe bate yego yego hanyuma rero warukomoje kuri icyo kibazo ariko utangira wavuze ko izi ngabo zakuwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikazana mu Burundi urumva amaherezo arayahe muri aka karere nimba muri Kongo umutekano bari muke mu ishyamba rya Kibira naho hashobora kubonekamo umutekano muke aka karere urakabona uta amaherezo y'abana arayahe reka ngwize kuri akarere kacu ikigaragara karimo ibibazo uko ibirumva ni ibibazo nakwita ngo byuruhererekanye bidashira turasubira inyuma gatoya irishyamba rya Kibira ntiryavuzwe rimwe mu gihe cyashize yego uziko ryo ryacumbikiye abarwanyi ba FNL n'ubundi bateye igihugu cy'u Rwanda baturutse ku mupaka w'u Rwanda n'ubaturutse mu gihugu cy'u Burundi babifashijwemo na leta y'u Burundi uwo mutwe kare wari uyobowe na Susibiranya ari nawe Manyanga Muzehe Rusesa Bagina waje gufatwa kanabibazwa n'abandi bagenzi be mu rukiko bakanahamwe n'icyaha yese ushigira ku kivuga ko bafashijwe n'u Burundi FRN kwinjira mu Rwanda hari amakuru yabigaragaza hari ubuhamya bwatangiye mu rukiko ushingira kuki ibyo ni ibintu biri direct mu rukiko baburana uwitwaga Kariste Sabimana Kariste ari wari wari ISS major Sankara yarabivuze avuga amazina y'abajenerali bafashije avuga amazina y'umujenerali witwaga Hamada wajyaga i Burundi mu manama byose arabisobanuye urwo rubanza rwari ruri direct live kuri televiziyo rwa no kuri TV One Nova niho twarureberaga ibyo rero nta gari ibintu by'ibihuha yego so impamvu nari ngarutse inyuma kwari kukwereka ko n'ubundi iryo shyamba rya kiragize kuba mu kibazo aho sebuja afatiwe agafungwa biraceceka ikibazo kiyongera kukumvikana muri Eastern Congo aho M23 nayo yari itangiye kurwanira uburenganzira bwayo yego none urumva none birongeye birimutse Kibira iragarutse suwa kabiri Kibira yumvikanye mu mutwe w'abanyarwanda yego irongeye iragarutse Woro urumva niyo bavuguye ngo ni ikibazo kitoroshye nimba ikibazo gishobora kugenda kikagaruka ni ikibazo kigomba kuvugutirwa umuti ariko wenda ubwo inkuba zatangiye kugeza zikubitamo bucece ziriya nkuba naguha kwizeriza izo ariko hari izo nkeka isa ariko sinabavuga ntazabizira ariko tuzareba ko tubigeza tuyakwege neza hari abo ndi gukeka ariko nimara kuyakwega nzayazana muhumure ndabazi nzabivuga yego hanyuma rero ubona kubera icyo Burundi bwacumbikira abanyu ba FDLR nimba Kongo itakibashaka Tshisekedi yemeranyije wenda na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame kurasa FDLR no kuyirimburana n'imizi yayo kuki yumva Burundi bwabashyigikira bukabacumbikira ntabwo ntekereza ko Burundi bwabacumbikira ku giti cyabo bonyine ngo bishobore ahubwo bubifatanyijemo na Kongo nibyo ari nakubwira ngo Tshisekedi afite amayeri menshi n'uburyarya ntagashaka gukemura ikibazo cya FDLR ngo cyagakemutse kuko impamvu mvuze gutyo ni iyi buriya kugira ngo uzave muri Eastern Congo utrase uve wenda Masisi cyangwa Kanyabayonga aho bakunze kuba bari muri biriya cyo mu mashyamba azaze agende acrossing agere i Burundi n'urugendo rurerure yego uraza ugera i Goma n'ugera i Goma hari inzira ebyiri wakoresha yego ushobora kunyura y'amazi mu Kivu ukaza ukagera i Bukavu ushobora no kunyura y'umuhanda ukaza ukagera i Bukavu wagera i Bukavu ukongera ugafata indi modokari kuko ho amazi biba birangiye ntabwo wagenda mu Rusizi Rusizi ho Urusizi unarukandagiyemo mu Rwanda bakureba bahita bakumena so yageze Bukavu byanga bikunda no gufata imodokari yego by'umwihariko abakongomani benshi bava i Bukavu nimba baragiye ni Rusizi banyura kugira ngo bajye zawuvira nuko banyura mu Rwanda binjire ku Rusizi rwa kabiri bakongera bakagenda bakambukira mu Bugarama ku mupaka w'Akabanyoro iwabo bahita bakomeza bajya zawuvira so umu FDLR uramutse uvuye Goma biramusaba ko atrase Bukavu agatrasa akinjira Akamanyora yagira Akamanyora kubera Akamanyora kugenda ukagira Buvira hari aho hose wanyura ujya i Burundi agahita yambuka hafi ya Ruhwani hafi y'u Rwanda n'ubundi agashobora hose yahambukira n'undi ni wa mugezi wa Rusizi bafite ubyuma bakwambukiramo so icyo nshatse kubwira rero muri iyo nzira ndende rero iva Kanyabayonga cyangwa Masisi cyangwa Goma kuza kugera Akamanyora icyo nari kubwira rero iyo traje yose iyo nzira Tshisekedi ari umuntu ushaka kubarwanya yakabafatiye mu muhanda bari kugenda yego kuko afite inzego z'umutekano kandi ziba zibazi yego urumva rero kubareka
bakaba bava muri iyo mashyamba muri Eastern Congo bakamanuka Southern Congo muri ya uvirere muri Southern Congo ku mpaka wa Burundi bakambuka bakaji Burundi Burundi bukabakira bien organisé abantu 180 ntagara abantu wakira umwe umwe babakira bien organisé bakabonye nabo bajye kubatuza bakajya kubatuza ku mpaka wa Rwanda no Burundi ibyo urumva ko ari organized planned we planned the move Nyama mubwire ngo gikizita bifite mu ruhare. Yego. Ukumva se Tshisekedi yaba ari amayeri ari gukoresha kugira Rwanda ni rwifatanya nayo muri ya operation watubwiyeho y'imistanu nibagerayo bazabure abo bakubita. Gutyo nanjye niko bitekereza. Ni nko kubabwira ati mwe mugiye by'agateganyo nibirangira muzagaruka. Cyangwa mu bashobora no kuba bagiye kugenda hariya bakiga ikirundi bakamara imyenda y'abarundi bakagukara abarundi. Ndabyo birashoboka. Eh bakajya muri Kongo ari ingabo z'u Burundi. Bakajya muri Kongo ari ingabo z'u Burundi akaba ari amayeri ya Evariste na Gisakete. Kuko n'abanyamayeri. Yego. Ariko se kuki abo bagabo babiri uvuze mukomeza kugaragaza ko mwebwe abasesenguzi mukomeza kugaragaza ko baryamye ku mutwe wa FDLR cyane Tshisekedi na General Neva cyase ndayishimiye Evariste president w'u Burundi mubona bakura iki muri uwo mutwe bungukamo iki? Mbo ibyo bakuramo byo nteka ari byinshi kuko uriya mutwe niwo ubafasha gusahura ubutunzi bwa Congo yego niwo ubafasha buriya Tshisekedi afite imyumvire nk'iya Mobutu afite imyumvire nk'iya Habyarimana rero kuba afite FDLR hafi yabo niyo iri kubafasha gukwirakwiza ideoloji ya genocide na politiki y'urwango niyo ibafashamo Muri ntekereza yo mpamva biyegereza cyane ibyo kubwiye urakoze. Siyo vuze ngo bafite ideoloji ya Mobutu cyaye Habyarimana iyi ni ideoloji imeze ite. Ni politiki y'amacakubiri, politiki y'urwango. Nk'iyo bazanye mu Rwanda yegereje urwanyarwanda kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Yego. Hanyuma twigire muri politiki y'akarere ukabona rero akarere kashobora gukora iki kugira ngo umutekano ugaruke mu karere nimba FDLR ishobora kuva muri mu mashyamba ya Congo ikatambuka ikajya mu mashyamba y'u Burundi kugira ngo icyo kibazo gikemuke kubona hakomba gukozwa ikintu operasiyo za gisirikare ni ibiganiro hagati y'abategetsi b'u Burundi n'abo Rwanda n'aba Congo bagafatikanya bakumva ikibazo cya FDLR bizagenda gute ni ziriya nkuba nkuba zizigunye zikubitire mu kibira ikibazo kizikemura muri iyi nkuba ni kubita rimwe Simona ko yakubise 40 bagapfa. Niyongera gukubita kwa kabiri agapfa abandi ijana. Kubita kwa gatatu agapfa abandi ijana. Ubutaha uzatinyuka kujya bazavuga ati igihe cyose kibazo kirazira nkuba kitarakemu. Igihe cyose nevu utarashyira imirinda nkuba mu kibira. Ntawe tujya. Sezo nkuba uvuga ubundi ni mande koko. Nakubwiye ko tukiyakwega nzakubwira ibyo ari byo. Nkuba ziri gukubita abantu. Kandi imvura yarabuze. Kwa gatatu tuzabibabwira. Kwa gatatu ubwo inosa zatubwira. Nkuba yakubise mu kibira ari byo. Abakoze iyo operasiyo gusa ukigaragara hari umubano utari mwiza wenda hagati y'u Rwanda n'u Burundi hanyuma rero nari nkomoje kubaza ni u Rwanda n'u Burundi byapfuye iki ku buryo wenda u Burundi bwageraho bucumbikira abantu bashaka gutera u Rwanda ibihugu byombi bihuriye ku bintu byinshi ikibazo kiri iki kibazo nubwo ndo umusesenguzi wihagararaho kiragoye cyane kugicukumbura ni kirekire cyafata n'umwanya wacyo ariko mu ncamake yacyo njye navuga ngo bapfuye politike bapfuye politike cyane cyane ndo ari politike iri ku rwego rwo hejuru twe tutapfa no kumenya kiri ibanga ngo reka mbare kubyitira cyari ibanga ntabwo tuzi kuko ntabwo wasobanuye iyo mpamvu wa mugani wa yariyo kukiba iyi myaka yose irashize 30 Urundi ukaba ukumva ko bwahikira inyeshyamba za Erika Leta y'u Rwanda baragezeho bakabana neza nyuma ya 1994 ibintu bigahinduka ejo bundi ejo bundi muri 2015 hari imba ntibeshye urumva rero harimo ikindi kintu tutari twamenya ariko nitumara kugikwega tuzakibaha nacyo ubwo bari abakomoza ku Rwanda ngo rwimanye niyo mbare ngo atari impamvu bapfa none se iyo ndumva atari impamvu bapfa kuko kugeza amagingo aya ntabwo Burundi bwari bwashinje u Rwanda ko rucumbikiye abantu bagiye kujya kurwana cyangwa ngo bategabeyo n'igitero baturutse ahangaha icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri babaye bashaka niyo mbare general niyo mbare ntabwo babinyuza mu nzira yo gushyigikira FDLR ngo se FDLR ije kumuhoza babinyuza mu biganiro mu buryo bwa diplomasi nimba hari koko akaba handed over kandi nabwo hari amategeko bikurikije kuko n'u Rwanda narwo
hari abantu benshi rusaba rutari rwahabwa abateguye jenoside yakorewe abatutsi akayishyira mu bikorwa baracyari bakiburana mu bihugu byo hanze hari n'abadafunze bidegembya yego hari n'abandi bahari none se barajya kwaka niyo mbare gute bo bacumbikiye wenda Hamada ba FRNL barajya kwaka niyo mbare babona ko gisekeje gicumbikiye Omega gicumbikiye Victoire niyo mpamvu rero urwanda rwo rufite urwaka ibyo byose urwanda ntabwo rugiye ngo ngiye guhikira umuntu ugiye gutera igihugu bazane ku ngufu ni mu nzira za diplomasi ariyo mpamvu mvuga ngo n'abarundi bakoresha inzira ya diplomasi bo bamushaka hanyuma iriya operasiyo yavuze ko Burundi ntacyo buratangaza kuri abo basirikare bapfiriye mu iryo shyamba ariko se abo basirikare bapfuye nimba kuko harimo abasirikare b'u Burundi Burundi buramutse bumaze kumenya wakoze operasiyo ntibushobora gukora kwihorera cyangwa icyo bita reaction ubundi umugabo nushobora kubona ikintu cyamubaye bakamenya uko agikemura abarundi rero nimba ari abagabo kuko bariyemeje gucumbikira FDLR kugira ngo bayorganize gutera u Rwanda ubuhoze u Rwanda nk'uko babivuga n'ubundi batori bavuga bati twari twacumbikiye aha hari intare zaduciye mu ishyamba zirabarya ariko umukibira ashobora kuba ari mu intare ntabwo nzi nimba ziba muri Nyungwe ariko ikibira gifatanye na Nyungwe ushobora gusanga ari nk'intare zaturutse muri Nyungwe zikarya bariya basirikare harya buriya muri Nyungwe nta mu intare aya intare ziba mu Kagera ubona bimbitiranyije cyaka mbere izindi ntare ngiye navuze intare ibyo gusesengura n'ibyawe ngiye ngumva za zindi zifite ibyoya ku ijosi ari izindi navuze intare ibindi byo n'ibyawe byo ntibindeba yes nasa rero wari ukomoje ku kibazo cy'umutekano muke uriya ngo mu karere k'ibiyaga bigari mu wakomoje muri Congo ariko wari ugarutse no ku Burundi hanyuma nk'igihugu cy'u Rwanda ni igihugu gituranye cy'u Burundi bihuje imbibi unasobanuriye ko ishyamba rya Kibira rifatanye n'irya Nyungwe u Rwanda rwubona rufite uburyo rukora ubwirinzi ku buryo umutekano muke udashobora gusunika ukongera ukagera mu Rwanda ko mu minsi ishize warasunitse tubona Nyabimata muri Nyungwe tubona abantu bafatwa bajyanwa mu nkiko bavugaga ba Sankara na ba Rusesa bagina ese u Rwanda ubona hari icyo ruri gukora noneho kugira ngo rupushinge bya bitero bishobora kugabwa ku butaka bwarwo ibyo ngibyo kugira ngo mbikubwire kereka warahigereye kandi nshobora kubivuga bikamera nk'uko wica umutekano w'igihugu ariko icyambere ni amakuru hararinze njye nagezeyo Nyungwe guhera kitabi kugenda ukagera aho uyisohokeramo mu karere ka Nyamasheke hari abahungu noneho nk'izi saha ugenda ubona abahungu bahagaze mu magurupe icumi intare harimo umwe ufite imizi abarimo umwe nkunda w'umusore ufite umuzinga muri abicumi abahagaze cyareze ku muhanda noneho naragiye navuye muri Nyungwe nyura ahantu bita kwipindura harimo kaburimbo nshyashya naho ziba zirimo intare ziba zihagazemo ugenda ukagera aho bita Bweyeye nagezeyo mbere yo kugera Bweyeye noneho hari ikigo cya gisirikare noneho hari imizinga aho ngaho rero Bweyeye niho inyuma gato hari Kibira nagezeyo Bweyeye none navuye Bweyeye njya aho bita mu murenge wa Butare nanyuze mu ishyamba mo hagati ndani muri Nyungwe nabwo nagira ngo muri intare ziyicare mu duhema intare ziba ziciye mu duhema ubwo rero nta bwirinzi burunze buriya nabonye n'amaso yanjye bakavuga ko u Rwanda ikibazo cy'umutekano waturuka mu ishyamba rya Nyungwe icyo bidashoboka wakwibeshya bamuvuna pe ziriya ntare zamurya ubwo zishobora kumurira mu Kibira n'ahandi zamurira hanyuma se ku zindi mipaka yo nayo ubona mu bwirinzi buhari bushize wambwiraga imbunda iteretse Rubavu n'ubundi nagiye Rubavu nkareba hejuru neza ntabwo wayibona ntabwo nayibonye n'abantu ntibigeze bayibona bumvise ituritse ikubita sikoyi ibaba rya sikoyi ntabwo wayibona ntabwo wayibona biriya bintu by'ubwirinzi bukomeye twebwe abasivili akenshi ntabwo tujya tubibona nta n'ubwo wamenya n'aho biteretse kuba wanyura neza ku mupaka ko tujya tuhanyura igihe maze kujya wenda tuvuga i Bugande kabiri nanyuze kwanza gatatu nanyuze ka Gitumba kabiri nanyuze na Gatuna rimwe hari hantu ushobora kubona umusirikare uhagaze cyangwa se abakozi ba migarasiyo n'abapolisi b'igihugu kuko niho kuri nagiye kuri Petit Barriere cyangwa ariko tuvuga ku Rusizi rwa mbere n'Urusizi rwa kabiri mu karere ka Rusizi abahihagariye abapolisi n'abakozi ba migarasiyo nta musirikare wahabona aha nabonye abasirikare bari hafi y'umupaka ni hariya kuri Petit Barriere Igisenyi i Rubavu nabwo ni ikigo cyabo kiri kuko kiri hafi y'umupaka cyo ariko nabwo ntabwo wapfa kubabona uretse wenda kubona nk'uri ku burinzi aho ngaho umwe cyangwa abakatakata aho ngaho mu kigo
nabo ntago bavuga ko babona urute gusa ngo kibuna kirinde ngo cyoya aho babugiye kubeshya abanyarwanda rero igihugu cyacu uburyo kiba kirinzemo ibyayo ari nyine babyateguriwe mu babishinzwe ikarangira mu bishinzwe ntitwabimenye njyewe icyo mva nuko mbora ngenda mu muhanda nta muntu nkanga kandi nkaba nzi ko ni nabo bose basakuriza mu kibira nko bishobora kubasangamo ntacyo naba yego ya inosa ndumva wenda yari amakuru ari breaking ntabwo ikiganiro turi bukigire kirekire cyane yari amakuru twashaka kukubazaho turabizi ko nawe ntabwo uri umuvugizi wa leta y'u Burundi ngo wemeze ko ayo makuru yabayeho cyatabayeyo ariko uyu munsi wari wambaye neza urakoze cyane isa bisa kameze neza iyo namenye yuko intare za zakubise inkuba mu kibira ngo mukambara neza ntabwo nari kuyavuga ntambaye neza kirazira ya reka tugushimire rero ukomeze udukorere ubucukumbuzi tumenyere izo ntare n'ibandi kuko icyo kibazo cyo ntigisubijwe uzatumenyere izo operasiyo ziba zabaye nk'aho mu kibira zakozwe se ni za FRDC zagiye zirasa FDLR byagenze ujye dukururira amakuru gusa tubwire nzajya kwega kandi kwa gatatu ndabararitse tuzaza tumaze kubonya umuntu wohereje irankuba nimba ari y'urutsiro nimba ari yahehe tuzamenya aho yaturutse reka rero dushimire bwanabo Mugisha Innocent dushimire n'abari badukurikiye kuri Call Times dukomeze tubararikire gukurikira ibiganiro byacu no kuduha ibitekerezo muri comment no kugumya kuba abafatanyabikorwa bacu mu kora subscribe muba mu muryango wa Call Times no sara reka nkushimire urakoze cyane isa.